reka nongere nkwifurize ibihe byiza wakoze ku jambo ryanditseho subscribe, ugakora no kunzongera tubane umunsi ku wundi tukugezaho amakuru agiye atandukanye kuri channel yacu yabishya byiza. Muri iyi minsi turi kubagezaho inkuru y'uruhererekane yitwa Isano n'Umuhuza wa Byose. Mu gice cya gatatu, Isano n'Umuhuza wa Byose, Ruka Linda atekereza umuvandimwe we Amanda ko King ari mu ndwara arwaye zimukomereye ndetse zenda no kuzamuhitana. Kurikirana igice cya kane wumva uko byarangiye iby'inkuru. Ndagushishikariza gukora ku ijambo ryanditseho subscribe kugira ngo igice cya gatanu nigisohoka uzakibone uri mu ba mbere, ugakora no kunzongera kugira ngo uzahite ukibona mu butumwa bugufi hejuru kuri telefone yawe. Murakoze, mugire ibihe byiza. Derukana Amanda yiyemeje kurarira Linda umukunzi we Kevin. Linda na Amanda bagiye ku ishuri, Amanda atangira kwitwara mu mico ya Linda. Linda nawe atangira gukoresha uko ashoboye kose kugira ngo Kevin azamubonemo Amanda. Gusa Amanda ntabwo byamworoheraga kuko Linda yitwaraga nk'umunyakavuyo cyane. Kevin yatangiye kujya abona Amanda akamwishimira cyane. Bakomeje kujya mu rukundo birenze, nyamara atazi ko ari Linda. Gusa Kevin umunsi umwe yari ari kumwe na Linda ari we Amanda bari ku kibuga bari gukina. Nuko Kevin asaba Linda ko bakina, maze Linda agira ubwoba bwinshi kuko yari abizi neza ko batazi gukina. Nuko mu gihe agiye gushuta, kuko ni naho Kevin ari kumuvumburira, Linda ntabwo yari azi gukina nk'uko Kevin yari amuzi. Muri ako kanya Linda agiye gukina, haba haje abanyeshuri bari kuvuga ibihuha by'uko James ari we nyir'ikigo tuzi nka Papa Kevin, ko atari we papa wiwe nyawe. Kevin byamwanze mu nda, arangije arasohoka yumva inkuru yabaye kimomo mu banyeshuri bose, maze Kevin yihutiye guhita ajya kureba papa wiwe ngo amubaze nimba byari kumva koko ari ukuri. Amanda na Linda bahise baguma aho ngaho maze bariruhutsa kuko Kevin ntabwo yari abashije kubamenya. Kevin akigera ku biro bya se, yahise akubitana n'undi mugabo wasohotsemo, bose bahuje amaso ubona ko bikanze mukuntu. Gusa Kevin ntabwo yabitinzeho, yakomeje yinjira ajya kureba papa wiwe, ariko wa mugabo yitegereje Kevin cyane kuko yasaga nk'uwijimye mu maso. Kevin yarinjiye asanga papa wiwe ameze nk'aho afite ibibazo byinshi byamurenze. Nubwo Kevin amubaza ku by'igihuha ari kumva aho ngaho mu kigo, maze Kevin abaza ati: ese papa, ibyo ndi kumva ni ukuri? Nuko papa aramureba abura icyo avuga, arangije aramubwira ati: ibyo byihorere, turabivuganira mu rugo. Kevin yanze kuva ku izima kuko yabonaga abanyeshuri bose bari kumureba cyane ndetse bamuvuga cyane. Gusa Kevin byaramubabaje, ariko ntiyabitindaho. Kevin aramanutse aragenda, asanga aho Amanda yari yicaye, nuko atangira kumuganirira amubaza nimba we ibyo bari kuvuga uko yaba bifata. Maze Amanda yirengagize, icya mbere ni uko ababyeyi bawe bagukunda kandi bakwitaho. Baratashye. Mu kugera mu rugo, mama wabo yakomezaga kubitegereza akabona muri iyo minsi ntabwo babanye neza. Maze Linda yiyemeza kubwira mama wiwe ibyo babayeho hagati yabo. Batekerereje mama we uburyo bisanze bakunda umusore umwe ari we King, maze mama we abagira inama ko uwo muhungu atari we wagakwiye kubateranya. Linda yiyemeje kurekera amahirwe Amanda, maze amubwira ko yemeye muharira amahirwe ye. Amanda byaramushimishije nawe, kuko iteka nubwo yahoraga akina King ntabwo yabyishimiraga. Gusa Amanda nayo yabonye ko n'ubundi iminsi bari bamaze King yari ari kumwe na Linda kandi atabashije kubavumbura. Amanda yarongeye aharira Linda, maze Linda arabyemera kuko yakundaga nawe King cyane. Umunsi wakurikiyeho basubiye ku ishuri. Mu gihe bari bakiri ku ishuri, King asanga Amanda aho yari yicaye baraganira. Bamaze kuganira, muri ako kanya Linda baraje. King arebye uwo bari bari kumwe, asanga se wari wambaye ka gakoma. Ese King yaba agiye kuvumbura imikino ya Linda na Amanda? Kandi nyamara Amanda na Linda bari biyemeje kubivamo mbere y'uko yabavumbura.